ashime satani wagukijije umugongo. Yego nagiwe hano ikuzimu nimwibaze byinshi ku mpamvu mwakiriwe hano ikuzimu. Iki ni cyo gihe ngo mwerekane imirimo yanyu mwakoze muri ku isi, bityo tubahe amanota dushingiye ku mirimo n'ibikorwa byabaranze ku isi. Natinze, reka dutangire urubanza. Reka dutangirire kwa Scovia. Scovia, umaze kuba akasi umutwe mu matwi y'abantu. Imirimo yawe uri kuyikora neza, ariko ngo nabyera ngo de. Nshingiye ku byo abatasi banjye batasi kuri wowe Scovia, biravuga ko winjiye mu buzima butakureba. Ndavuga winjiye mu buzima bwa mugenzi wawe Rugagi, kandi mu by'ukuri nta burenganzira wabiherewe. Reka nguhe umwanya wisobanure mu magambo make. Murakoze kumpa ijambo. Nk'uko mwabivuze, ndi umutesi Scovia. Nyakubahwa Mr. Jacob Shoferi, ntabwo nari kubona umuntu akora ibintu bidakorwa ngo mureke. Mu byo twagutumye biriya ntabwo birimo, bifite ababishinzwe. Wihaye akazi katari akawe. Na cyane ko biriya bitari biri mu nshingano ziwe. Cyane numva aho ngaho natarakoresheje kubahwa Mr. Jacob. Ibyo ntabwo bikureba. Bya mutesi Scovia tubishyize ku ruhande,
twinjire kwa Apotre Rugagi. Rugagi, ibyo ushinzwa wowe, urashinjwa gukora ibyo utategetswe. Wihaye inshingano utategetswe. Twagutumye ku isi kujya kugumura abantu witwaje ijambo ry'Imana. Urangije nk'aho ibyo bidahagije, urenzaho n'akabari. Rugagi, winjiye mu bintu tutagutumye. Ibyo byagaragaje yuko ufite inzara, naho nta mafaranga y'amaturo ubona. Murakoze kumpa ijambo, nyakubahwa Mr. Jacob Rusoferi. Ku kibazo cyiza mumbajije, n'ubundi nyakubahwa, icyanzanye ku isi cyangwa se icyo mwantumye ku isi byari ukugumura abantu, nk'abayobya bakakuyoboka. Nyakubahwa Jacob, ndumva gufungura akabari atari ikibazo, kubera ko n'ubundi byose ni ukugumura abantu bakakuyoboka. Rero ndumva nta kibazo kirimo rwose nyakubahwa. Murakoze. Ibyo winjiyemo bifite ba nyirabyo. Wowe icyo wari usabwa ni ugukora ibyo watumwe gusa. Mugiye gusubira ku isi, munoze akazi kanyu neza. Ariko tugiye gutangaza amanota mwagize. Scoville Mutesi wagize 15%. Naho wowe Apotre Rugagi wagize 9.2%. Reka urubanza ashime Satani wagukijije umugongo. Yego, nawe uvuga ngo ashime Satani.